n'umutumirwa wacu. IBTV Rwanda. Aha twishimiye kubana namwe, turabakunda, mudukurikirana umunsi ku wundi, ndetse n'abatari babasha kutubona, Imana ikaba iduhuje, tukaba tugize amahirwe yo kumenyana. Aha twishimiye kubaha ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi, mu guhimbaza Imana ndetse no kuyiramya. Imana y'amahoro irusheho kuduha umugisha twebwe twese abari hano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye. Tubahaye ikaze muri uyu mwanya w'ikiganiro cyacu kivuga ngo: "Mbese ni iki gituma ingo zisenyuka muri iyi minsi? Bimeze bite?" Tutarinjira aho ngaho, dufite umutumirwa wacu, araza kutuganiriza kuri ayo magambo. Nawe ntabwo akuze cyane, ariko afite amagambo y'ubwenge Imana yamuhaye. Imana imuha umugisha. Afite channel yitwa IBTV. Rero mutambike hirya gatoya muharebe, murebe ibikorerwayo. Ni inshuti nziza, ni umubyeyi mwiza uvuga Imana neza cyane. Muri make murajya kwirebera namwe, murebe ibiberayo. Reka tumuhe ikaze atangire atwibwira. Ni karibu. Murakoze cyane. Abakunzi ba Igira Neza TV, ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Amen. Kandi ndakeka ko abakunzi bawe akenshi baba ari n'abanjye, n'abanjye baba ari abawe. Niyo mpamvu nongera kubibutsa ngo mukomeze mukurikirane ibiganiro byacu, mujye hasi muri comment mutubwire ibyo muba mwifuza ko tubaganirizaho umunsi ku munsi. Hanyuma rero, njyewe nitwa Isabelle. Ndi umumama, abantu bose barabizi. Nkunda Imana, nkakunda n'abantu. Ndumva ari uwo nguwo. Aha mwamwumvishe rero, Isabelle, umukozi w'Imana, ni umuhanzi, ni umuvugabutumwa w'ubushake. Turi gukora umurimo w'Imana muri ubwo buryo. Abantu benshi basanzwe batuzi kuri iyo nzira. Hanyuma rero tujye kuganira mu kanya gato cyane, tuganire ni iki gituma ingo zisenyuka. Uyu munsi hari uwasenye, ariko hari n'undi Imana yubakiye. Rero kubaka, nkunda kuvuga ko ari urugendo rutarangira, cyangwa se ni ishuri ritagira diporome. Ni urugendo rurerure. Umukecuru yasenya, umubyeyi ukuze yasenya, umwana mutoya washatse uwo munsi yasenya. Igihe cyose inzira yo gusenya yaza, wasenya. Ariko ni iki kibitera? Niyo mpamvu uko ubyumva, uraza kudufasha utubwire uko ubyumva, n'abadukurikiye nabo baraza kubyandika hasi muri comment. Usanga akenshi muri iyi minsi ababyeyi bakuze bafite za divorce nyinshi cyane, ukongera ukagaruka noneho ku bana batoya bari gushaka, bafite divorce za buri munsi. Wowe iyo ubibonye wumva bimeze bite? Murakoze cyane. Mbere, nk'uko wari ubivuzeho ngo urugo ni ishuri, kandi hari umuntu watwigishije ngo ryo noneho ni ishuri ritarangira, ni ishuri umunyeshuri atemerewe gusiba n'umunsi n'umwe. Ni ishuri ubundi ryakabaye rutirukana umunyeshuri. Ni ishuri rihora rifite, niba twabyita ko rihora rifite ama interrogation buri gihe. Buri gihe uhora uhuriramo n'ibizami muri iryo shuri. Kandi iryo shuri ngo nta muntu wigeze aryiga ngo arirangize. Uko bwije n'uko bukeye ubonamo amasomo mashya mashya mashya. Hanyuma rero ku kibazo twihaye, cyangwa se turi kubaza n'abantu bacu, bajye muri comment banatubwire nabo uko Badufashe. babyumva, badufashe batubwire. Urugo muri ino minsi buri muntu wese ari kubibona ko ari ikintu giteje inkeke. Kandi koko nk'uko wabivugaga, wenda muri young generation ho tuba tuzi ko hari igihe dutekereza ko bibaye kubera ko nibwo abana bari bacyubaka, baracyari bato, wenda ntirurakomera. Wasanga iyo aba ariho honyine biri, arirwo rwitwazo ngira ngo twajya tugira. Ariko noneho igitangaje cyatweretse ko ari ikibazo gikomeye ni uko usanga n'urugo rumaze imyaka 30, 40, 35, 20, nabo harimo ya divorce. Bigaragare ko mu rugo harimo ikintu rwose kitari cyiza kiri gutuma ingo zisenyuka. Reka rero dushakishe bimwe mu bintu bishobora gutuma ibyo bintu biba, kubera ko twebwe Imana ikiduhagazeho. Biragoye kuvuga ikintu utaranyuramo. Ariko turacyafite ama experience menshi turi kubona ahandi. Aho rero niho turi bugendere twe tuvuga ngo ibyo ari byo byose biterwa n'ibi. Hari ibintu biba mu ngo bishobora gutuma dusenya ibyo twebwe twizanira. Hari n'ibindi bizanwa n'abandi bantu. Kandi ibyo bintu byose iyo byageze mu rugo rurasenyuka. Nk'urugero? Urugero nk'ibintu bishobora kuza ari twebwe tubyizanira, hari ukutizerana. Kutizerana, gucana inyuma, kutuzuza inshingano zo mu rugo nk'umugore n'umugabo. Ubwo turi ku mpande zombi, ntabwo turi buvuge ngo umugabo wenyine cyangwa umugore wenyine. Oya. Ni utuntu twinshi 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 dushobora twebwe ubwacu kuzana mu rugo bigatuma urugo rusenyuka. Hanyuma hari ibindi bituruka hanze twebwe tutizaniye kandi byashyika mu rugo bikaba byadusenyera urugo. Hari ukumva amabwire y'abantu bakubwiye, hari famille tuvukamo. Ubu imiryango ni ukuri, umuryango wawe cyangwa uw'umugabo ushobora gutuma usenya urugo. Ute? Famille, hari ukuntu buriya hari ijambo ryanditse muri Bibiliya dushobora kuba tujya twumva nabi. Njyewe ku giti cyanjye niko mba mbitekereza. Ijambo ryanditse ngo nicyo gituma umwe muri twebwe azasiga se na nyina akajya kubana n'uwo yakunze akaramata. Hari igihe rero twebwe tudasiga papa na mama, twajya mu rugo tukajyana nabo. Hanyuma tuvuge njye nashatse, nubatse urugo. Iwacu ntago babonye ko nashatse, noneho nagiye, bakomeje n'ubundi kumfata nk'umwana barimo kurera mu rugo. Yego, umubyeyi ahorana inshingano zo kurera, ariko hari ibyo uba udakwiye kureraho umwana. Ngaho mama yagenzuye ibyo natekeye umugabo, ngaho mama yagenzuye uko umugabo wanjye yambaye cyangwa njyewe uko nambaye, ngaho mama yagenzuye nimba umugabo wanjye aryama ahantu hameze gutya na gutya, ngaho mama yagenzuye buri kimwe cyose. Buri kimwe cyose ugasanga umubyeyi wawe arimo aragikurikirana kugeza no ku mutungo mwebwe mutunze byanyu byo mu rugo. Ibyo bintu iyo byamaze kubaho gutyo murasenya. None se aho ngaho ndaza kugarukaho cyane ko umugabo afite inshingano zo gukunda umugore, hanyuma umugore nawe akagira inshingano zo zo kuganduka. Kuganduka. Hanyuma umuryango, akenshi umuryango mbona fatizo ni papa na mama, barumuna b'umugabo ndetse na barumuna b'umugore na bakuru babo. Hanyuma bari abantu twumvise ko bashaka gusenya urugo. Umugabo uramutse ufite famille, wenda dutekereze ko umugabo wawe afite famille ngari, hanyuma wowe nta famille ufite. Urabizi ko abantu benshi ubwo buzima babubamo. Hanyuma wowe udafite famille, uramutse ufite umutima wenda utabasha gukunda barumuna b'umugabo cyangwa bakuru be, umugabo cyangwa se umugore ufite iyo famille akaba afite umwe muri mbese uwo bahuje, niba ari umugore akaba atumva famille y'umugabo, niba ari umugabo akaba atumva famille y'umugore, wowe uramutse uri muri uwo mwanya wakora iki? Mbese umugabo wawe adakunda famille yawe? Umugabo wanjye adakunda famille yanjye, nanjye byumvikana ko yaba atankunda. Utese kandi aguha buri kimwe? Ampa buri kimwe, ariko hari uruhande rwanjye atarimo kumva. Ntago gukunda famille y'umugore, ahantu nakubwiye ko bishobora gusenya urugo, bikana famille yanjye, ngewe ubu nshobora kuba nubatse, ugasanga ndimo ndarera barumuna banjye bose bari iwanjye mu rugo, sibyo? Abo barumuna banjye ni njye bari burebe buri kintu cyose. Bivuge ngo amafaranga umugabo akorera n'ayo ngewe nkorera, turiyeranja dushakisha uburyo tugomba gufasha aba bana bari mu rugo. Wenda na mama ahari cyangwa na papa, nabo badukeneyeho bwa bushobozi ku buryo turi bubafashe nabo. Aho ngaho iyo byagenze gutyo, si ubwo umugabo we ninde? Ni Imana ku buryo yihanganira ibyo bintu byose. Rero tuvuge ko noneho abaye wenda ibyo ashobore no kubyihanganira, cyangwa se kuriya warumbajije ngo abaye adakunze famille y'iwacu, mbere na mbere namuganiriza, amubaza. Ikibazo yaba yaragiriye kuri famille yanjye cyatuma hari igihe ibyo yaba yarabahoye, nanjye mbimenye nkabyirinda, byatuma dukomezanya neza nta kibazo, kuko ngerega nasize mama na papa, nza kubana nawe akaramata. Ngomba kubanza nkumva nimba urwanga bafitiye rufite ishingiro. Hari igihe wasanga koko hari impamvu. Aramutse se nta rwanga afite, akaba wenda ubushobozi afite bumwemera kuba wenda yafasha famille ye, iyawe nta bushobozi afite, wakora iki? Ntabwo ibyo ngibyo ubundi bibaho. Ni uko twikunda, ni uko abagabo cyangwa abagore twebwe twikunda. Hakaba igihe wumva ngo ufite amafaranga ngo yo gufasha famille y'iwanyu, ariko ngo ntiwabona yo gufasha kwa sobukwe cyangwa kwa nyokobukwe. Ibyo se bihuriye he? Ariko aba yaragushatse. Aba Ntabwo yaranshatse. Aba yarashatse famille. Okay, none ni ukubera icyo ashobora kwiyumvamo ko kwa mama we cyangwa kwa papa we hahora ibyiza, hanyuma aho iwacu bamumpaye ho ntihabe ibyiza? Ni ukuvuga ngo ashobora kuba afite imyumvire yo kuba wenda afite gukunda famille ye, cyangwa se hanyuma iyanjye muri akayanga. famille yawe hariho nk'umwe batagiranye ibihe byiza, bikaba Ibyo rero nibyo nanjye byamfasha kumenya ngo ubundi uyu muntu batagiranye ibihe byiza byahereye kuki, ngo dukemure iki kintu. Noneho wiyumvemo, erega buriya iyo umuntu yabaye umukwe cyangwa iyo yabaye umukazana, uba uri umwana wo muri urwo rugo. None se ubwo kadutekereze wenda ko batagiranye ibihe byiza byatumye wenda havamo impamvu zatuma famille atayumva, ariko se nkumva njye bitakabaye biba impamvu, aramutse afite wenda muramutse mukundana, mufite ubushobozi bwo kuba mwafasha famille zombi, niki cyatuma mutazifasha? Ubwo aho haba hajemo umutima w'ubugugu. Ubundi nimba dufite ubushobozi bwo kuba twafasha famille zombi, tuba tugomba kwicara tukabiganira, tukareba nimba bitabangamira ubukungu bw'urugo rwacu, tukavuga tuti tubonye hagati y'imiryango yacu, kwa papa cyangwa kwa mama, hariyo ikibazo runaka, wenda bakeneye urugi, gushyiramo inzugi mu nzu. Reka tubanze turebe nimba mu bushobozi dufite twebwe ubwacu twagura urugi rwo kwa mama, hanyuma tukareba no kwa papa handi, turebe naho nimba hari ikibazo kimeze gutya na gutya, nacyo tugikemura. Ibyo bintu byose bisaba ubwumvikane, bisaba kuba twicaye tukabiganira, kandi biba byasabye ko ngewe mugore washatswe iwanyu ngomba kubanza nkiyumvamo iwanyu, kuko ntabiyumvisemo ibyo bintu ntabwo twabiganira. Birashoboka cyane, bitewe n'uko abantu bafite imyumvire itandukanye. Ariko mperutse, hari umuntu uherutse kunganiriza mu minsi nk'ibiri ishize, ambwira ko akenshi amakimbirane ari mu ngo. Hari yambwiye nk'ibintu bitatu, ambwira ko abantu babiri batandukanyije amatorero harimo ikibazo. Aha ikindi yambwiye ko umuntu usenga, umugabo usenga, iyo afite umugore udasenga habamo imbogamizi nyinshi. Ambwira ko umuntu usenga mu Badivantisite, undi agasenga muri ADEPR, bari abantu gufata umwanya wabo ngo bahuze ibyishimo byabo biragorana. Hanyuma gufata umuntu uhura n'ikibazo akajya kuruhukira mu nshuti ze, wenda bari gusoma agashera, mbese utuntu dusa nk'utwo ngutwo, hanyuma undi babana yagira ikibazo akajya gusenga akiyiriza, hanyuma bari abantu ngo iyo bahuriye mu rugo kumvikana biragorana. Nawe ni kubyumva? Ntabwo ariko mbyumva. Uruhande rumwe hari aho numva byashoboka, ku mugore usenga umugabo adasenga, ndabyumva ko bishobora kuzana amakimbirane, ariko nabwo byaterwa n'imisengere umugore afite. Byose ndagenda mbigusobanurira. Hari ukuntu dusenga tukamera nk'abantu biyibagije ko mu rugo dufite undi muntu udasenga, cyane nk'abagore. Ubu nibo ngiye no kwivugiraho. Abagore, iyo umugore afite umugabo udasenga, umugore akagenda agasenga akabyimariramo koko, hahandi uvuga uti "Njye ndi uw'Imana", bizana amakimbirane mu rugo. Kandi uvuye gusenga Imana. Cyane rwose. Wese ntijya yemera ko bitubaho. Wowe urasabwa gusenga, sibyo? Ariko ukibuka ko n'umuntu mubana mu nzu adasenga, ntabwo ari ku rwego nk'urwawe. Birasaba ubwenge noneho. Birasaba ubwenge bukomeye, birasaba ko usenga ariko ushyizemo speed governor. Ntusenge ngo ugende ujye kuba uw'iyo. Ntabwo uzi se abantu bajya batanga ubuhamya? Hari n'umumama w'inshuti yacu tuzi neza cyane watanze ubuhamya bw'uko umugabo yazaga akamukubitira ku ruhimbi arimo abwiriza, cyangwa ari we uyoboye gahunda mu cyumba cy'amasengesho. None se ubwo kuki Imana yatumaga se bamukubitira imbere y'abantu? Ni uko buriya ni uko atabigusobanurira neza. Birashoboka ko umugabo yaba afite kamere yo kuba ntacyo atinya, aho ari hose yahamukubitira, cyangwa se binashoboke ko hari inshingano yabaga aje atujuje, akaza kwigira mwiza imbere y'abantu kugira ngo yubahirize gahunda za pasiteri, umushumba, mbone neza ko nkijijwe, ariko mu rugo hari ibintu asize adatunganyije. Rero gusenga ufite umugabo udasenga cyangwa ufite umugore udasenga bisaba gusengana ubwenge bwinshi. Usenge yego, ariko no mu rugo ukiranuke. Kiranuke. Uko nguko uri gukiranuka cyane mu rugo bishobora kuba intandaro yo gufasha mugenzi wawe guhinduka. Ako si akambere? Ako ni akambere. Aka kabiri ni ak'abantu badahuje amatorero. Badahuje. Badahuje idini. Abantu barambabarira, abantu babitekereza gutyo, njye ntago nshobora guhuza nawe. Abatekereza ko idini rishobora gutuma mu rugo haza amakimbirane, nabo baba basenze nabi. Njyewe nsengera mu Badive, uyasengera muri ADEPR. Ese ubundi uku gusenga turi gusenga, dusenga imana ebyiri? Hari imana y'Indive ibaho? Hari imana ya ADEPR ibaho? Imana ni imwe. Imana ni imwe. Imana ni imwe. Urumva, ahubwo igikenewe ni ukubanza tukamenya ngo ese buri muntu mu itorero rye yabaye uwejejwe muri ryo? Njyewe nimba nakijijwe mu Badive, umugabo agakizwa muri ADEPR, tugahurira mu rugo, ntacyatubuza ibyishimo. Ego, bibaye byiza twaba turi hamwe. Tukaba duhuje. Ariko mu gihe bidakunze, kandi ibyo bintu kuba byarabayeho atari uko njye nivumbuye mu rugo ngo mfate umwanzuro wo kuvuga ngo njye ngiye muri iri torero, oya, hari igihe ari uko biza wahamagawe. Hari igihe biza ukumva uhamagawe uyu muhamagaro. Kandi rega nuko abantu babirwanisha. Aya madini ni aderesi. Ni aderesi. Ni aderese. Ni nk'uko ubu ngubu witwa Mama Queen, nkitwa Mama Boy. Cyane rwose. Ubu ntawanyitiranya nawe. Ntabwo bibaho. Bivuge ngo Mama Queen afite ukwe ko ateye, nanjye mfite ukwanjye nteye. Niko sibyo? bimeze. Niyo mpamvu ntawanyitiranya. Bivuze rero ngo uyu muntu uri gusenga muri ADEPR, uyu nguyu akaba ari gusenga mu Badivantiste, twese yaba twari tuzi neza ko turi gusiganirwa ku muntu umwe, twakabaye twumvikana. Twakabaye twumvikana. Ahubwo reka mbabwire, inshuti zacu, umugore ufite icyo kibazo cy'uko adahuje n'umugabo itorero, asubire ku musaraba. Cyangwa se umugabo udahuje n'umugore itorero uri kutwumva muri iki kiganiro, azambabarira nyandikire. Yandike hasi cyangwa Ashatse yandike hasi cyangwa azace inbox kuri IBTV Rwanda, musobanurire, mugire n'inama y'uburyo yabyitwaramo. Ntabwo idini ryadutandukanya. Ntabwo idini ryadutandukanya, kuko yego umugore n'umugabo ubundi ni umuntu umwe. Cyane rwose. Ndabyemera. Buriya ni nk'uko umugabo wawe aba ari umushoferi, wowe ukaba uri umucuruzi. Ubundi ni nk'uko biba bihagaze. Bimeze. Icyo turi gushaka twese si amafaranga? Ni amafaranga. Iyo tubonye amafaranga se turarwana cyangwa Amahoro turanezerwa? araboneka yose. Noneho tinya ko icyo turi gukorera noneho kirenze amafaranga. Turimo turakorera Imana yo mu ijoro. Ahubwo menya ngo mu ruhande rwanjye, njyewe mu Divantisiti, ndakijijwe nk'uko bikwiriye? Ese iyo ngeze mu rugo nkomeza gukizwa nk'uko narindi mu rusengero? Ahubwo njye mbona ikibazo kiri hagati ni uburyo bahanamo umwanya. Umwanya wo gusenga bawuhana ute? Ese ubwabo imitima yabo yumvikana iti? Ubusabane bw'imitima buhagaze bute? Hanyuma iyo urushaho kumva mugenzi wawe, ukubahiriza isabato ye, bimworohera gukiranuka n'isabato, akayumva cyane. Ariko iyo azi ko agiye gutangira isabato, akazi ko ari butahe agatahira ku bitutsi by'umu ADEPR inyuma. Aho kandi umubwira, umwibwirisha ngo itorero ryawe n'ibiki n'ibiki. Umutoteza. Ese ubundi ni byiza ko icyo ukunda n'uwo mubana agomba kugikunda? Oya, umuntu yaduhaye urugero, hari umuntu watwigishije aratubwira ngo mu rugo iwawe, ubundi uburyo twebwe twaremwe. Reka dusubire ku kurema k'umugore n'umugabo. Adamu yari ariho, yabonaga ibintu byose, ariko nta mugore wari uhari. Ntawe yari afite. Noneho kugira ngo Imana ibone izane umugore, ntabwo yigeze ikoresha nk'ubundi buryo yakoreshaga ku bindi bintu. Oya. Oya. Yaramusinzirije. Yamuteye ikinya, Adamu ajya mu kinya. Arasinzira. Arasinzira. Yesu we! Arakanguka. Bivuge ngo uyu muntu wasinziriye, yasinziranye ibitekerezo bye, yasinziranye ibintu byinshi yajyaga akora aho ngaho mu ngobyi ya Edeni. Hari ibintu byinshi yakoreragamo, byinshi, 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 cyangwa yavugiragamo. Mbese we yari afite ubwenge bwo kuba muri Edeni cyane, bunarenze, kuko yari yarabanje kubona uburyo Edeni ayibayemo, uburyo Edeni yirirwa ku manywa uko haba hasa, nijoro uko haba hasa. Uyu muntu rero uje noneho, aje ari nyamuza vuba. Ntumubaze nimba muri Edeni haba ijoro, ntabyo azi. Ntumubaze nimba haba amanywa, ntabyo azi. Icyo azi ni uko ahanze amaso Adamu yasanze byonyine. Buriya rimwe tuzagirana n'ikiganiro kirambuye, tubabwire uburyo abagabo bajya bihunza inshingano, no mu ijuru bazabibazwa. Bazabibazwa cyane. Kuko ubundi twebwe twarakangutse, dusanga bo bari basanzwe bari mu nshingano. Bari mu nshingano. Bari mu nshingano muri Edeni, hari ibintu bakoraga aho Abapapa ngaho. bacu rero, musubire ku nshingano zanyu. Abasa nk'aho bari bari kuzireka gakeya, mugerageze kongera gukunda cyane ko arizo nshingano Imana yabahaye. Hanyuma hari umuntu wibaza ngo ikigare gisenya urugo. Ikigare, sinzi icyo urwo rurimi niba urwumva. Hanyuma ngo iyo abonye mugenzi we wenda hari bafitanye gahunda na runaka na runaka, agomba guhora arimo imbere, hanyuma akaba afite n'umugabo udakunda ikigare, biriya bintu ngo bishobora gusenya urugo. Nawe urabyumva nk'uko bimeze? Ndabyumva. Kariya kantu ka mbere nari ntagashoje neza, ukuntu kudahuza kwacu ibintu, kudahuza kwacu, umuntu yaratubwiye ngo niko gukura k'urugo, urugo ruba ruri gutera imbere. Kudahuza. Kudahuriza ku kintu kimwe. Wowe icyo ushaka atari cyo nshaka. Ni uko hari igihe tubikorana ubupagani bwinshi, wakanga ibintu ukabyangana n'undi mutima. Ukaba ushobora, umugabo aravuze ati tugure intebe, wowe ugahita umubwira uti: "Oya, ndumva twasohoka." Ubwo ntibyaba muri cya kigare? Nabyo. Noneho ngo uko nguko rero wahise wowe wumva ko kugura intebe atari cyo cyari kiri imbere, ahubwo tujye kugura igitenge. Mukadisikita kuri cya kintu n'umutima mwiza, ukamwumvisha uburyo wowe wabonaga gusohoka wenda aribyo byakaje imbere, nawe akakumvisha uburyo intebe arizo zakaje imbere. Finally mukaza gufata umwanzuro, ugasanga wa mwanzuro uvuyemo kugura intebe, kubera ko yamubwiye ubwiza bwo kugura za ntebe. Hari umuntu watwigishije ngo uko kudahuza ku kintu niryo terambere ry'urugo. Kandi koko nanjye numvishije ari byo. Ni uko hari igihe twe tubikorana ubupagani bwinshi, ugasanga ntiduhuje ibintu, ukagenda ukihagararaho, ukifunga koko, ukavuga uti: Ariko noneho nawe "Ni uko mbishaka, nibitagenda gutya ntibiri bukunde." Ariko ubundi ngo niko konyine kwakabaye ariryo terambere ry'urugo rwacu. Hanyuma rero akantu warumbajije k'ikigare, ikigare gisenya urugo. Ubu hari abagabo benshi, bambabarire nimbavuga, hari abagabo benshi babaye abasinzi atari kubw'ibitekerezo byabo. Hari abagabo benshi bakora amabi hano hanze ari uko babirebye ahandi cyangwa babirebeye ku bandi. Wenda akareba akavuga ati: "Mugenzi wanjye se we kabayeho kuriya katabikora?" Byahuza n'uko ashyika mu rugo, mama boy nkamuzengereza. Hari ukuntu natwe tujya tubazengerezamo. Ngewe namuzengereza, yashyika hariya hanze mugenzi we akamuganira, akamubwira ati: "Uzi ko warangiye? Ubundi dore ahantu tubonera amahoro." Buriya ntukabone twicaye hariya mu kabari aya masaha yose ngo ugire ngo wenda nuko tuba twanze kujya iwacu mu ngo. Tuba tuhunga kugira ngo twibereho neza. Jya uza tube twiberaniye hariya, saa 8 uzajya utaha usange yasinziriye, nta kibazo kizajya kiba gihari. Hari abagabo benshi babayeho gutyo. Akanga gutaha kare kubera ko yasize umugore umubangamira mu rugo, akaba yirariye. Asanze bagenzi be bahuje ibibazo, icupa baraza kuganira naryo kugeza saa 8 z'ijoro, hanyuma saa 8 z'ijoro ataha agaruke mu rugo azasange wasinziriye, biri amahoro. Abagore natwe, hari abagore bagira ikigare, hari abagore bagira ikigare. gishobora kugusenyera urugo. Hari ibintu ubu byaje, bridal shower ni nziza, ubundi yaba babikoraga nk'uko byakagombye kumera. Anniversaire ni nziza, iyaba byakagombye nk'uko byakabaye biri. Uti ibyo rero byasenya biti? Ubu hari umugore ushobora kuba ahora buri weekend, atari mu bukwe aba ari muri anniversaire, atari muri anniversaire aba ari muri bridal shower. Abo bagore barahari, ntimuzantunge urutoki, ndabizi murahari, turaziranye, mwebwe turaziranye, murahari. Oya, niba bahari turabagira inama barushaho Ibyo gukosora ngibyo utuntu rero, dukeya. kubera ko iyo witabiriye biriya bikorwa bwa mbere uraryoherwa, ukabona ni sawa cyane. Ejo baguhamagara bati: "Noneho dufite BD ya runaka," ugahita nanone uca. Ejo bundi baguhamagara bati: "Noneho dufite bridal shower y'umwana wa nyirasenge wa runaka," utanamuzi. Ugakomereza. Kandi uko nguko tujya mu ma bridal shower Ni n'ama amafaranga. anniversaire, dukoresha amafaranga. Ayo mafaranga rero, mu by'ukuri, ni ukuri, abagabo uburyo bateye, ariya mafaranga ntabwo ari ibintu byabo. Ntabwo ari ibintu byabo. Guhora umubwira ko wagiye mu anniversaire rwose ni ibintu aba atumva, atiyumvisha ukuntu uyu munsi mwatse 20 za anniversaire, ejo bundi 20 za bridal shower. Ubwo ndi kwivugira ku bagore baba badafite akazi wenda, batinjiza ayabo, ariko niyo waba winjiza ayawe, uri mu mibare mibi. Uri mu mibare ipfuye. Ibipfuye. Iyo mibare rero, buriya umugabo hari igihe ayitera acecetse, atakuvugishije, akicara akareba, akavuga ati: "Umugore wanjye ahembwa 150,000, ariko mu by'ukuri iyo ndebye mbona yakuyemo umusatsi gusa, nta n'igitenge kirimo." Nta musaruro urimo. Nta musaruro ndi kubona mu ry'itanu hariya. Rero buriya yakubaze, ahubwo wowe uriya muntu erega wamusanze muri Edeni, wamusanganye imibare. Wamusanganye afite imibare. Yari afite n'ubundi imibare. Iyo mibare rero n'ubundi arakomeza akayibara. Ha, birakase. Ikigare rero ni kibi mu kigo. Ikigare Bantu rero. cyasenya urugo. Bashuti bacu Cyane. mudukurikiranye kuri IBTV na Igira Neza TV, hanyuma turabakunda. Impamvu tuba tuganira ni ukugira ngo twungurane ibitekerezo. Si uko uwo byabayeho agasenya urugo atari abishaka, ahubwo yabyisanzemo, ndatekereza. Hari umuntu wigeze umbwira, aravuga ngo nari nakoze ikiganiro, arambwira ngo: "Ufite ikiganiro cyiza, ariko ujye ugerageza utumire abantu bakuze." Abantu bakuze bashobora kuba bafite ibitekerezo birenzeho. Abantu muraza kumfasha niba mwemerana nawe. Ese koko ibitekerezo bizima cyangwa se byubaka urugo biva ku bantu bakuze, cyangwa se umuntu ashobora kuba ari no mutoya ariko akaba afite uwo mutima wo kuba yagira inama mugenzi we, akabasha gukosora ikosa ryari rihari? Abantu baze kudufasha. Azatubwire muri comment. Babishyire hasi. Ariko nawe urabanza umfashe umbwire: ese nawe iyo ubona umuntu, umugore muto mbese nkatwe, atabasha kugira undi mugore mugenzi w'inama ngo urugo rwubake? Njye mba mbona atari byo. Ntabwo urugo kurwubaka bigomba imyaka. Ntabwo bigomba imyaka. Hari imyaka wenda ngewe nshobora kuba ndiho, ariko nkaba nzi ntanamaze myinshi mu rugo. Nkanjye ntabwo nyimazemo myinshi, kuko iyo utaruzuza imyaka 10, burya uba ukiri hasi rwose. Rero ntabwo bivuze ko munsi y'imyaka 10 ngewe mba ntareba ibintu bishobora kugirira akamaro mugenzi wanjye n'ibyamuhungabanya. Byose mba mbibona. Gusa harimo ababa bamazemo na 20 bakaba nta kintu bazi. Nta kintu bazi. Ntabwo rero kubaka urugo ari imyaka. Nta nubwo warebera umuntu uko angana ngo uvuge uti: "Uriya ndimo ndareba ari umwana, ntabwo yangira inama." Oya, ahubwo banza uganire nawe, wumve ibitekerezo bye. Afite. Kandi noneho ujya ubanza unareba, kuko kuki mutanabona? Sibyo? Jya ubanza unarebe, witegereze, uvuge ute: "Se ubundi uyu muntu ngiye kugisha inama, ubundi we urugo rwe?" Ego, ushobora njye hanze ashobora kukwihisha, ariko buriya hari ibintu tutajya dupfa guhisha cyane. Urugo rubi kuruhisha byakuvuna. Byagorana. Biragoye, nicyo kintu cya mbere kibaho kivunanye. Ariko urugo rwiza, ntabwo njya ntekereza ukuntu ibyo bintu byahozeho ngo kuri ba mama ba kera. Ba Ba kera. mama ngo barabakubitaga, ngo akamukubitira mu nzu, ngo wasuhuza agahita aseka, akakwakirana ubwuzu, kandi bamaze kumukubita. Kwanza ngo baramukubitaga, baba bamukubise ingumi yabyimba hano, wazura umwana we utesema ubaye iki, agahita akubwira ati: "Nikubise ku nzu, dore sinzi ikintu mbaye," nta kibazo afite. Abo bari ba mama, urumva? Uyu munsi Uyu munsi ntago wakubita umugore. Sha, ngakwihorere aseke. Bivuze ngo urugo rubi ntabwo ushobora kuruhisha. Ntabwo waruhisha. Ntabwo waruhisha ngo bikunde. Rero jya ubanza N'urugo witegereze. rwiza N'urugo ntiwaruhisha. rwiza ntirujya rwishima. Hanyuma Jya ubanza witegereze, urebe umuntu uvuga uti: "Mama Queen, iyo murebye mbona urugo rwe yangira inama." Yangira inama. Byibura akansunika, akankura ku myaka 2 nari maze, akangeza ku myaka 10. Ejo imyaka 10 wenda ngahura n'undi umeze nka Mama Queen, akamfasha ngasunikaho nk'ibiri, nkaba ndi kwakira gusaza. Hanyuma se hari abantu, abavandimwe bacu bagiye bagira amahirwe make, ingo zabo zigasenyuka. Hanyuma nk'abariya, iyo ubonye ko byabagezeho, wowe wifuza ko bakomeza guheranwa n'agahinda, cyangwa se iyo ubonye wabagira inama yo gushakisha uburyo ibishoboka bakongera bakubaka ingo zabo? Reka mbere na mbere mbahe pole, kuko ubwo byaranze pe. Byaranze. Buriya nta muntu wanga ibyiza. Urugo, ndakeka ko ubundi ubaye utarushaka, ntabwo wajya uhaguruka iwanyu ngo uze mu rugo. Rero waraje usanga umuntu wawe ntibibarize nk'uko wabibaraga. Sanze ari amanegeka. Hari igihe uza rwose ugasanga ruri mu manegeka, rukanga. Abo byanze mwese, pole. Ni ukuri. Abantu bose byanze, pole. Ariko mbwire rero abantu byanze ariko bakaba bagifiteho, bakibona imbere hari akantu byibura bapasuriramo bakinjira, rukongera rugakunda. Reka rero mbabwire, uru rugo ubundi keretse nimba ari wowe warwivugiye, akaba ari nawe urwishyiriraho. Ariko nimba ari urugo rwavuzweho n'Imana, gerageza ukoreshe ibishoboka byose urugo rwawe rwongere wubakwe. Rwubakwe, rwubakwe pe. Ejo hari akantu kantunguye. Hari umuntu nzi, nzagerageza kumushaka dukorane ikiganiro, kandi ntabwo azakinyima rwose, ndabizi. Dukorane ikiganiro. Yari amaze imyaka myinshi pe yaratandukanye n'umugabo we, ariko batarakora divorce. Hari uburyo batandukana rwose pe. Imyaka ikaba yashira ari ingahe, ariko bataradivorce. Yabaye aho yisengera Imana, akajya abwira abantu ati nubwo yagiye, ariko yari umugabo wanjye. Noneho we ikinatangaje, nta n'umwana bari bafitanye. Wenda iyo haba harimo umwana, wavuga uti umugabo yagaruwe n'umwana. N'umwana. Nta mwana uhari. Ntabwo barabona umwana, kandi nibwo bari bakoze ubukwe, umugabo aragenda. Ariko ejo bakoze akantu kadasanzwe. Abantu basengeye aho hantu barabizi. Ejo bakoze akantu kadasanzwe. Umugabo yagarutse kumusabira imbabazi mu rusengero, amwambikira impeta imbere y'abantu, kuko umugore ngo yari yaramubwiye ati: "Ndabikunze ko umbabariye, nanjye nkubabariye, duhanye imbabazi mbere yo kubana, kongera gusubirana. Impeta wayikuriyemo imbere y'ubuyobozi, urayimpereza ku mugaragaro. Ndashaka kuzongera kuyigusubiriza imbere y'itorero, bakabimenya ko Hashize wari igihe. warantaye." Ntibabuze nk'imyaka nk'itatu cyangwa 4 yari ishize. Uwo mugabo nta handi yashatse umugore? Oya. Baribaniye gutyo? Umwe yaragiye n'undi ari oya. Umugore yagumye mu rugo, umugabo arigendera. Arigendera. Aravuga ati: "Ndashaka ko tuzahagarara imbere y'iteraniro, ugasaba imbabazi itorero ko wankojeje isoni, hanyuma n'impeta nkayigusubiriza imbere y'iteraniro, bakayisengera, ukayinyambika nanjye nkayikwambika, bikarangira." Ejo ibyo bintu byarabaye ku Imana mugaragaro. yarakoze. Bivuge ngo uyu mugore muri uru rugendo yahuriyemo n'ibintu byinshi Ntambara. bikomeye, ariko yarihanganye. Yarihanganye. Kandi kwihangana kwe ejo kwaranesheje. Ubu batahanye nk'umugore n'umugabo, ku buryo ubu umuntu uzamubonana nawe mu muhanda bagenda, ntabwo azavuga ngo uriya se ntirirwaga avuga ko umugabo yamutaye, none nkaba mbona bari kumwe? Ubu ngubu ni umugabo n'umugore, nta Umugabo birenze. n'umugore bababariranye. Kandi urumva bari bamaze iyo myaka yose batabara. Bivuze ngo muri uru rugendo rwo gutandukana n'umugabo, haba hakiriho amahirwe y'uko umuntu ashobora kukumva, mugasubirana. Nk'uko hariho n'abatumva ariko. Hariho n'abatumva ku buryo pe byakanga. Nese Iyo ubona biri kwerekeza habi. Nk'ubu hari abantu mba numva ngewe bishoboka. Buriya umuntu ufite umwana, akagira babiri, batatu, bane, abantu ntibakabe batandukana. Baratandukana. Ariko kubera iminsi turimo, urasanga abafite batanu, batandatu aribo bari kurira, barara bameze nabi, usanga aribo batishimiranye, nyamara bari bageze igihe cyo kunezerwa, imbuto zabo Imana yabahaye zigakurira mu biganza bizima by'ababyeyi bose. Rero nkumva abantu bubatse ingo n'abagiye kuzubaka dufite umukoro cyane. Dufite umukoro wo gusenga utari usaba imyaka, dufite umukoro wo gufashanya. Uyu munsi ngewe nshobora wenda nkurusha, urumva njye nkurusha imyaka myinshi, imyaka 10 ni myinshi. Urumva hari utuntu twinshi nanyuzemo, urumva utwo ngutwo natugufashisha uyu munsi. Hanyuma ariko nshobora kuba naragize amahirwe, nk'urugero nkanjye nagize amahirwe y'umuchéri mwiza kandi ndamushimira kuri kamera. Imana imuhe umugisha mwinshi. Ari umuchéri wanjye mwiza cyane. Hanyuma rero muri ziriya nzira, wenda muri iyo myaka 10, 17 n'8 tumaranye, wenda nkaba ntarahuye n'ibikomere nk'iby'umuntu yahuye n'umugabo wenda bafitanye itatu. Urumva nk'umuntu watangiranye intambara mu rugo, ajya kugira itanu ashoje aba yumva afite yarambiwe. amashuri menshi mu by'ukuri. Hanyuma ngewe ufite 18, nta ntambara n'imwe nabonye, urumva ntacyo namukomeresha. Nta bikomere mfite Ntabyo byo ufite kumubwira byo ati kumubwira. Nanyuze hano, naciye aha, nagize gutya. Rero Ariko nubwo biba bidahari, ariko hari ibyo twumva. Nasanze nta rugo rutarimo intambara. Ntarwabona. Icyakora intambara ziratandukanye. Intambara ziratandukanye. Ushobora kurwana urwo kubura umwana, ngewe nkarwana urwo kugira abana ariko batanyumva. Nshobora kugira umugabo unyumva, ariko ejo nta mutungo mfite. Nshobora kuba mfite umutungo wenda n'abo bana n'umugabo mufite, ariko ya famille twahereyeho tuvukamo ikambera ikibazo, ikabyinjiramo. Usanga akenshi urugo cyangwa se umuryango uhorana intambara, kandi njya nkunda kubona ibintu byose birimo intambara Imana ibibibamo. Buri ahantu hatari intambara nta n'uburinzi buba buhari. Wapi. Ahantu hari intambara hahora uburinzi, niho haba hari intwaro zikomeye. Ahantu hari intambara niho haba hari ubwenge. Ahantu hari, urebye ahantu dufite ibihugu byinshi bitangaza intambara, bivuga, usanga amakuru menshi tuyakura kuri M23 n'ahandi. Rero akenshi ingo zirwana intambara zitandukanye, ariko nta rugo rutagira intambara. Ntabwo warubona. Ahubwo intambara zirwanwa mu buryo butandukanye. Rero amasaha yadusize, umugani wa ba bantu ngo Ibintu by'ingo igihe kiraheze, wabivuga tuzakomeza mpaka, ariko tuganireho. tuzakomeza, Hari nta kibazo. agaciyemo kugira ngo twunganirane. Uyu munsi nshobora kuba mbona wenda itara riri kwaka iwanjye, ariko ejo mu gitondo rikazima. Niyo mpamvu ntashobora kubona uyu nguyu ryazimye ngo mwishime hejuru, mbona ari nta bwenge agira. Ibyo bintu, umuntu wishima hejuru y'umuntu wasenye, rwose agerageze atekereze ko nawe ejo byamubaho. Ariko tugerageze gusabirana, dusengerane. Inshuti zanjye, turabakunda. Si uko impamvu mbazana bino biganiro, hari ibyo mba nshaka kwigiramo nanjye. Iyo wanditse kuri commentaire cyangwa se ugaca ku ruhande ukampamagara ati byakabaye bigenda gutya, nanjye mba niga, kuko iyo nize wampamagaye, ejo mpuye nacyo ndagikosora. Amahoro y'Imana rero abane namwe, turabakunda cyane. Mukomeze mudukurikirane, mudusengere. Umurimo w'Imana tuba dukora uragoye, ariko Pawulo yaranditse aravuga ngo dushobozwa byose na Kirisito uduha imbaraga. Nta ntambara rero utarwana ngo irangire. Wowe uri mu bikomere, ejo bizarangira. Uyu munsi ushobora kuba uri guseka, ejo ukarira, ejo waba uri kurira, ejo ugaseka. Rero reka dusenge, reka twakire umukozi w'Imana adusengere, hanyuma turabakunda. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, wowe watangije umushinga w'urugo kuva kera twebwe tutarabaho. Murakoze. Wari ubizi rero ko muri uwo mushinga natwe tuzazamo, niyo mpamvu dusabye uburinzi ku mushinga wawe. Murakoze, Imana. Turasenze Wubake kugira ngo ingo. utwubakire, niwe mujyanama mukuru Twubakire, Imana. dufite, niwe twabwira ibibazo byacu n'ibitekerezo byacu, kandi niwe wadukura ku rwego rumwe ukatugeza ku rundi. Uko ni ukuri. Hanyuma duhe imbaraga zo kugira ibyo tuvuga bifasha imiryango, Ukuri, Imana. haba muri twebwe abatuzi n'abatatuzi. Wagure, wubake. Turakwinginze kugira ngo ubu butumwa bujye bugera kuri bose. Wowe uzi uko wakubaka. Abahuye n'ibibazo byo kuba harimo imbogamizi, reka bose ubabe hafi, Ubabe bagirire neza. Abakibona bimeze neza nabo bahe guhagarara bashikamye, kuko ibihiga abandi nabo byabageraho. Ubane natwe rero kuri izi channel zombi, aho twiyemeje kuvuga ijambo ryawe no kuvuga ubutumwa bwawe. Udushyigikire kuko ari wowe utubereye ingabo, turabizi ko tuzagera kure. Urakoze kuri Imana yumva gusenga kwacu, mu izina rya Yesu, amen.